Umva aka kantu, ese waba warigeze byibuze utekereza inshuro imwe kuba yakoresha telefone na interineti yawe ibintu bigira akamaro ku buzima bwawe? Byibuze bigerageze nonaha usure website ya jbforexonline.com. Nizere ko mumeze neza cyane. Mwe mutunze telefone n'amalaptop mbazani ubutumwa bwiza bubafasha mu kuba byabaha umusaruro. Uti bimeze bite rero? Nkuko mubibona rero muri laptop yanjye ndi gukora ibijyanye na online forex trading. Ikiza kibi rero ushobora kubikora bibereye mu kazi cyangwa ugahitamo kubikora byonyine ubundi ukibonera amafaranga. Abenshi barabyibaza batse byakunda, birakunda neza cyane. Hari ikintu ngiye kugusaba kubera yuko kugira ngo ukore ibi bintu bya online forex trading no kuba ubifiteho ubumenyi. Kubigiraho ubumenyi bituma ubikora neza cyane. Muzaniye website iza gutuma ubona amakuru yose ukabigiraho ubumenyi bikagufasha kubikora neza. Uti website ni iyihe? Ni gbforexonline.com. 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 www.gbforexonline.com. gbforex online gbforexonline.com. gbforex online. Hello, muraho neza. This is JB Forex Online. Uyu munsi update tubazaniye ni z'amakuru ari kugenda acicikana ku isi yose ku bijyanye n'ubukungu bw'isi, global financial market, n'imibanire ya leta ya Amerika ndetse n'ibindi bihugu bifite aho bihuriye n'icyo bita Trump tariff. Trump tariff ni iyongera ry'imisoro ryashyizweho na Trump ubwe ku bihugu bidafitanye umubano mwiza na leta zunze ubumwe za Amerika, ariko by'umwihariko bikaba bishinjwa Trump n'imyumvire yiwe abantu bose batagenda bahuza ku bijyanye n'ibitekerezo byiwe n'imyanzuro agenda afata muri politiki, uretse kugira ngo burye ku mutwe wa leta zunze ubumwe za Amerika bikajya ku bitekerezo bwite bya Trump. So ibyo ni ibintu biri gusirikira cyane muri iri soko mpuzamahanga, global financial market, ndetse n'ingaruka zimwe na zimwe byagiye bigira ku bihugu kandi bifite ubukungu bukomeye, birimo ibihugu nka Canada, ibihugu nk'Ubushinwa, ibihugu nka Mexique, ibihugu nka Vietnam. Ibyo ni bimwe mu bihugu Trump yashyiriyeho imisoro iri hejuru cyane ko nko ku bicuruzwa biva muri Canada ndetse na Mexique, Donald Trump yabashyiriyeho umusoro uri hejuru ya 25% ku bicuruzwa bizava mu Bushinwa, cyangwa se noneho kuva yamara gufata umwanzuro ibicuruzwa bizava mu Bushinwa bizajya birishyura 10%. Kandi noneho kuri Amerika cyangwa se by'umwihariko ku Bushinwa, Donald Trump yashyizeho ko batemerewe kureactinga cyangwa se kugira icyo bakora nabo bafatira embargo ibicuruzwa biva muri United States, kuko Donald Trump yavuze ko niba bikora gutyo tax azahita zizamura noneho kugira ngo zibe kuri 10% akazigira 50%. Numva no umuntu ukunda guhangana cyane. So rero ibi bintu byagize ingaruka kuri stock market muri iyi minsi yashize. Abantu bo ba trading by'umwihariko barabibonye, nk'abantu ba trading noneho SP 500, ba trading Nasdaq, nubwo no ku zindi currency byabayeho, ariko Nasdaq yo yagabanutseho birenze ngo 11 kuko statistique 11% muri drawdown yayo cyangwa se mu kumanuka. SP 500 imanukaho birenze 10%. Urumva ni abantu bakunda gukora trade yayo ma indexes nibo babifite amakuru cyane. Abantu ba trading ama currency nabo byabagize ingaruka kuko iyi Trump tariff ikimara gusohoka, currency mu isoko zahise zitangira kumuvinga nabi muri direction iri unpredictable. Nkuko abantu ba trading mu gihe cya news bo barabizi uburyo market biri kugenda, niko byaje kugenda. So na dollar index abayirebyeho ntekereza ko babibonye iyo change yabayeho. Ibyo byose byatewe na Trump tariff cyangwa se iri yongera ry'imisoro ku bihugu runaka, ndetse ikaba ari byo byafectinze isoko cyangwa se global financial market, ari byo natwe ubwacu dukoreramo. Si ibyo gusa cyangwa se sitwe gusa ryagizeho ingaruka, ntekereza ko n'abantu benshi babibonye ibintu byabaye mu isoko.
kuko ku rwego rw'ubukungu bw'isi abakire ba mbere ku isi, lisite y'abakire ba mbere ku isi bagera muri 500 bahombye biliyoni zirenga 536 mu gihe kitarenze iminsi 2. Ko mu minsi 2 Elon Musk we ubwe yaramaze guhomba biliyoni zirenga 31. Ndetse kugeza ubu ngubu amaze guhomba biliyoni zirenga 130. Ariko mu minsi 2 honyine yaramaze guhomba biliyoni zigera muri 34 in 2 days. So n'uwitwa Jeff Bezos yahombye biliyoni zirenga 45 kuva Trump tarifu yamara kujyaho. Mark Zuckerberg nawe amaze guhomba biliyoni zirenga 28. Ariko by'umwihariko abantu basanzwe bamenyereye isoko rya Global Financial Market, urabizi iyo bamwe bari kunguka haraba bari guhomba, iyo bamwe bari guhomba haraba bari kunguka. So ariko iyi Trump tarifu kubera ko yashyizweho batari bazi, batari biko expecting ibyo Trump agomba gutangaza. Uretse Warren Buffett we asanzwe akora investment mu bijyanye na stock, ibintu amenyereye cyane. We yari yamaze kugurisha imigabane yiwe mbere yuko Trump agira ikintu atangaza. We no kuvuga ngo ubwo abandi bari guhomba, we byagaragaye ko muri ya minsi 2 yonyine ya Trump tarifu yaramaze kunguka biliyoni zirenga 12. Mu gihe abandi bakire bagera muri 500 bose nta wundi muntu ushobora kuba yagize akantu yunguka, bose bari muri loss. Havuyemo Warren Buffett, kandi w'impamvu ntekereza ko byabayeho ntabwo bitunguranye kuko abandi bashora mu bijyanye n'ubucuruzi bw'amamodoka, bijyanye na serivisi zo gucuruza kuri murandasi. Ariko we ni umu exchange, asanzwe akora ibintu bijyanye na Global Financial Market, niyo business yikorera cyane. Hari n'ikigo numvishe cyitwa Nike, nacyo cyungukiyemo biliyoni zirenga 84 kubera ko kimwe mu bihugu bafatiye ibihano cyangwa se bashyiriyeho imisoro iri hejuru cya Vietnam. N'ubundi ntago Nike isanzwe ifite umusaruro munini yohereza muri Vietnam, niyo mpamvu iyo bitayigezeho ingaruka. So rero abantu bari kwibaza ngo ese mu by'ukuri iyi Trump tarifu natabasha kwisubiraho cyangwa se ngo abashe kugira uburyo kiyorohereza bimwe muri biriya bihugu, ubukungu bw'isi burakomeza kumanuka kuri uru rwego cyangwa biragera aho ngaho bimenyerwe nk'ibindi byose? Ibyo bisubizo byose birashoboka. Kuvuga kuri Global Financial Market ntago facteri imwe yonyine ibihagije kugira ngo ubukungu bw'isi bwe bwahungabana by'igihe kirekire. Kuvanga ibiciro bya petrol bishobora kuza kuzamura. Ikibazo cyari cyatewe na Trump tarifu, inflation by'umwihariko muri Amerika cyangwa se mu bindi bihugu bikoresha idolari bishobora guhanduringa kino kibazo. Icyo bita Producer Price Index cyangwa se PPI na Consumer Price Index nabyo bishobora guhanduringa iki kibazo, ugasanga market irongeye isubira mu buryo buri nomo. No kuvuga ngo ikibazo nk'iki ngiki ntabwo gusa gikemurwa cyangwa se kizambywa n'umuntu, gishobora kugirwamo ikibazo n'umuntu umwe, ariko kugira ngo cyangwa se na factor imwe, ariko kugira ngo cyongere kuzamuka cyangwa se kuzanzabuka bikagirwamo imbaraga n'indi factor muri izo zindi narimvuze. So ntekereza ko ibi bintu duhisemo kubikiriyaringa kubera ko twabonaga ahantu henshi abantu batari kumenya impamvu isoko riri kubyina, ma index kuri Global Financial Market menshi ari mu mituku, stock za Tesla, za Meta, za Novida, byinshi byose byari biri mu mutuku muri iki cyumweru. So turavuga rero ka tubasobanurireho, nujya urabona ikintu kijyanye na Trump tarifu byibuze usobanukirwe ngo ese byavuye he. Nkuko bisanzwe ndikubabwira ko umubroker turi gukoresha muri iyi minsi yitwa HFM. Hariho ababroker benshi ku isi, ariko HFM ari hariye kubera ko agira icyo bita crypto account, aho ushobora gutradinga ama crypto kandi ukabitsa mu manyarwanda ukoresheje mobile money, ukanabikuza mu manyarwanda ukoresheje mobile money, kuko ubwo buryo benshi barabukunda. Ariko twabonye hari n'abantu batubaza muri iyi minsi izindi method agira. Ushobora gukoresha crypto birasanzwe muri Binance, ushobora gukoresha bank card, ushobora gukoresha bank transfer. Afite uburyo bwinshi bwo korohereza abantu, kandi minimum deposit yiwe ni $5. So aho ubona ku bandi ba broker byagiye bigira ikibazo, ibintu bijyanye no kubitsa no kubikuza, ibintu bijyanye no kwakira abakiriya bava mu Rwanda, kuva online forex trading yaba regulated,
HFM ni ukuvuga ngo yo mu bintu nk'ibyo ngibyo ni umwe mu babloka tubona batagiye bahungabana. So muri description tubashyiramo link yo kuri HFM ukaba wafungura account, ndetse tubashishikariza gufungura iyo bita Zero Split account cyangwa Pro account, ko twabonye hari abafungura iyo bita Cent account ikabagora kuyikoresha. So ufunguye Zero Split account cyangwa Pro account bikorohera kurusha. So link turayipininga muri description, kandi iyo uri gufungura account ukagira ikibazo uhura nacyo mu gihe uri gufungura, cyangwa niba utarafungura uratwandikira kuri WhatsApp tukabafasha. Mbere yo gusoza sinabura kubanza kukurangira social media zacu kugira ngo ube wadukurikirana ujye umenya amakuru agiye arambuye cyangwa se ajyanye n'ibyo tugenda tuvugaho, by'umwihariko ku bijyanye na Global Financial Market. Social media zacu zose dukoresha JB Forex Online. Kumenya amakuru arambuye byisumbuyeho ushobora gusura website yacu ariyo jbforexonline.com ukamenya byinshi birenzeho. Nka ibyo bidahagije cyangwa se by'akarusho, dufite group ya Telegram buri gihe tuyipininga muri description kugira ngo abantu bashaka gusobanuza cyangwa se kuganira ibyisumbuyeho duhuriye muri group ya Telegram, aho tuganira byimbaza nkusubize, wandika usubizwa, ikibazo udafite usobanuza. Mbibutsa kandi ko muri JB Forex Online ubu ngubu twabazaniye igisubizo ku bantu bagiraga ikibazo cyo kwiga bitewe n'amasaha cyangwa se bitewe n'aho baherereye. Dufite GMT itandukanye cyangwa se bitewe n'igihe bavira mu kazi. Ubu muri JB Forex Online dushobora kugukurikirana igihe cyose weho wabonera umwanya wo kwiga. Ubu ni weho tubwira igihe cyo kwiga, yaba mu gitondo, yaba nimugoroba saa 10 uvuye mu kazi, saa 11, saa 12, saa 2 z'ijoro, yewe na saa 5 z'ijoro, saa 7 z'ijoro. Ubwo ndi kuvuga ku bantu bo hanze muri za Canada, muri za Belgique, usanga dufite amasaha kuri GMT atandukanye. Ibyo bintu ntibyongere kubabera imbogamizi, twarabikemuye. Ubu ngubu mu gihe ufite ubushake n'ubushobozi bwo kwiga muri JB Forex Online, turagukurikirana igihe cyose weho ubonera umwanya. Get rich or die trying.